barwayini tumenye ngo baje ngo sinzi ibintu byinjiye ni twabimenye badushakire inguni imwe itajya mu kindi kintu uzane uri ku kagare uzane uryanye uzane wahereye uzane umaze iminsi irindwi apfuye yes now nari mvuze iki umaze iminsi irindwi iminsi irindwi apfuye agenda umukure now I mean what is impossible agenda umukureyo umubwire ngo muri classroom ntabwo bahare na gato yes wamenye uri muri twebwe mbonye impamvu ADEPR ikwiye gusengera abagore ibaze niba ari abagore bari muri ADEPR bimwe inshingano z'ubupasiteri bavuga nka Julienne Kabanda ye data we ubushobozi butasaba kubanza kwanza kwikunguta umwana yagira ngo fuka ukagira ute karambi ukawushyizeho ikiganza kandi bikagukorera mu gicuku kuri wenyine wagera ku kazi bikivumbura uri wenyine iki uzajya guhamagarira pasta nka yitaba ushobora no kutayitaba yego reka mbabwize ukuri nimurekere aho guhamagara abantu ntacyo bafite nta mwanya bafitiye icyo ndimo ndagufasha fata isukari washyize mu cyayi ufata akayiko koroga kuko nta gikombe Yesu yashyizemo isukari nyinshi n'inke hose isukari irangana biterwa na levo y'umukorogo biterwa n'uko wakorose ubushobozi yaravuze yarashatse kuvuga hano ntabwo yaravuze ngo hamagara nturibumbone yaravuze ngo ushobora kumuhamagara sumbone birashoboka kuko umuntu ntagahora yitaba atari oya biraba kenshi ahubwo I know aravuga atari ko waramutse neza muvandi ara kanyamaho kiza rero igitondo kiza kuri twese no kwibohora kwisa mugoroba mwiza bitewe naho umuntu wese aherere igicamunsi cyiza igicamunsi cyo cyageze perezida nyakubahwa perezida Paul Kagame asoje ijambo ryo kwibohoza ariko ryo kwibohoza ry'umunsi mukuru wo kwibohora ariko agarutse cyane ku rubyiruko abwibutsa ko ejo hazaza igihugu kiri mu biganza byanyu urakoze cyane kero nawe ndizera ukiri mu rubyiruko ndatekereza uje muri studio ari ukugira ngo turebe ku Rwanda rw'ejo rwamera uko Imana ishaka kuko buriya nta gihugu nta torero ariko itorero rihari ririho nta gihugu ntibishoboka ata gihugu nta torero urakoze muvandi yarandi gusaba message imwe hano I'm so sorry utagira nabaye busy ariko ndagarutse kugira ngo tugiye byici tugarukaho tukomeza no kwihanganisha abagize ibyago n'umuryango umwe w'indera wagize ibyago bapfusha papa wabo akoze impanuka hanyuma rero nibo twavuganaga nkwibutse ko uramutse ukeneye gukora live streaming mu birori cyangwa uramutse ukeneye gukora live streaming mu rusengero mu bukwe cyangwa se muri seremoni zo gushingura waduhamagara kuri 07/788/50/44 hanyuma tukagufasha cyangwa se tukagira dutya tukavuga tuti muvandimwe wacu reka tukorohereze tuguca amafaranga make hanyuma tugukorere ibyo birori yes bobo ni kuri Humure TV rero nge ndi kuzo emi ndi kumwe na bobo nk'ibisanzwe tugarutse mu gace kacu k'amakuru wowe wakoze subscribe warakoze cyane nawe utarayikora uyikore ukandi kunzongera aho hafi imbere kugira ngo ujye ubona amakuru ku gihe tuyashiriyeho hanyuma ukore like uyuze kudutera inkunga ikomeye rero zo kugira abandi usangiza ibi biganiro cyangwa se aya makuru kandi si ibyo gusa rero nanone uratanga igitekerezo cyawe muri comment yes bobo reka turebe makuru tugarutse mu muri aka gace araka kolasika gatoya ka Krizo Ndasingwa kiri gutrenyega cyane kwa ngwinurebe iby'Imana yakoze ngo ubwo mwami Nebukadinezari yabasha kubaza ngo se Danyeli Imana ukorera yabashije kugukiza ngwino urebe iby'Imana yakoze ni muri urwo rwego rero tugarutsemo Grace Room Ministries iyobowe n'umushumba Pastor Julienne Kabanda ndetse afite imikoranire hafi na Pastor Anita Tom Gakumba barimo barahamagarira abantu ngo baze barebe iby'Imana iri gukorera muri Grace Room
Yego. Hanyuma rimwe na rimwe hari akarusha tugarukaho kandi ndifuza ko abantu bajya bumva ibintu mu buryo buri positive apana negative. Abashumba benshi cyangwa abapasiteri benshi ndifuza ko mugira ihishurwa rirerire ariko rinakomeye mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubera iyo mpamvu kenshi iyo mubwiye abantu ngo nimuze murebe cyangwa nimuze mwumve nimuze murebe by'Imana irimo irakora hano. Ntekereza ko nago ari ikintu cyoroshye mu gihe umuntu azaza agasanga ibintu byo bamubwiye sibyo mwamutumiye, yego, yaza agategereza ibyo mwavuze. Ndaguha urugero, abakozi b'Imana benshi twagiye tumenya cyangwa se namwe mwamenye bajya bavuga bati muza n'abantu bari mu magare, sibyo? Babaza nimba bari mu mbago mubazane, ariko noneho ikintu gikomeye cyo uyu Julienne Kabanda ni passé ni vira passé we yavuze ati n'umaze iminsi irindwi apfuye bivuze ko yazura abantu. So aya ni amakuru tugiye kwibandaho tugiye kugarukaho. Ngira ngo ababyeyi biragora, ngiye nakunze kubwira abantu nti nta mubyeyi ukosa, we ni umubyeyi aribeshya ariko ntakosa, sibyo? Ariko yumve witonze, yego, umubyeyi ashobora kwibeshya kubera imyaka ye, sibyo? Kubera urwego agezemo, ariko umubyeyi mwiza umwana wahora ari umwana we niyo usubona perezida wa Repubulika tuvanganye kubo gasanga nyine kandi koko ni very important, ni umuntu urenze abandi bantu hano mu Rwanda kubera ko ni umuyobozi, sibyo? N'umwana avuka muzi ariko burafite mama we cyangwa papa we yo ajya akaba umwana, none yamwita izina mwana wanjye, yamwita sha wenda ashobora kumwita izina rye yose yakoresha, ariko twe ni ikizira. Suri kunyumviriza, noneho biragoye buriya ko umwana yajya kwicaza umubyeyi ngo ari kumuhana uri umwana. Wabibonye papa wawe, wabibonye mama wawe, wenda yakoze amakosa, birumvikana ko ari umuntu, ariko uramwegera ukamubwira uti mama hano wibeshye, papa hano wibeshye, sinzi niba hari icyo nafasha. Rasa ku ntego, numve icyo ushaka kuvuga. Icyo ushaka kuvuga nabivuze, twe mu nkuru dukora kenshi iyo tubwira abashumba ntabwo tubasuzugura ngo tubambure icyubahiro cyabo, kuko ntabwo twe twabahaye iyo titire, sibyo? Ariko niho ndavuga nitangira inama ku babyeyi bacu, ntabwo ari ikintu cyoroshye kuba wahamagara abantu ukababwira ngo turazura abantu, ariko ntagariwe wavuze kabazura. So nanone tutajya muri iyo contest yo kuvuga ko wenda yahamagariye abantu ngo barazura abantu, tugata abantu mu gatego ko yaba yashyize yavuze mu rwego rwo kugaragaza ko ashoboye. Kuko aho tugiye twa tugiye muri kote yo kuvuga ngo wenda tubivuge gutya ntibishoboka ko uwapfuye yazuka, ariko we hari ijambo yabanje kuvuga. Ni byiza ko tushobora no kuvuga inkuru, reka tuvuge abantu ukuntu duformye, iyo twumvishije inkuru yose dutoramo agagomba gutrenga cyane, ariko tutakurikiye imva n'imvano. Ngenegereje kumbwira yavuze ngo va ku bantu, hari aho yabanje kuvuga ngo wa muntu uri kwirirwa uhamagara afite ibyo nawe ufite, mbese kuba yaza muri grace room yizeye ko Kristo yamuzura n'umaze irindwi muzane yazuka, bishatse kuvuga ko uruhare rwo gukira cyangwa uruhare rwo kubohoka ningira ugiramo uruhare kurusha uwunsengera. Yeah. Kandi birabera muri grace room honyine. Oya si honyine, yuko ari wowe naturi kuvuga. Ya ntago ari honyine, kuko insengero zose zibasha gusengera abantu. Bibe clear ariko, abantu badukurikiye ibi tubikora kugira ngo bibe clear. Yes. Abantu bumve message neza. Ntago turi kwibanda kuri grace room. Yuko uyu munsi wenda umwanya ariho turi kuvuga bitewe na message keneye gutangwa, kugira ngo turebe uruhare rwo gukira k'umuntu. Hano rero ubwo twa tugiye gutumira abantu ngo bajye muri grace room, ntibashake bajyeyo, nese turabakumira cyangwa tubabuze? N'undi abantu bariyo ntiwabavanayo, n'abashaka kujyayo ntiwabavanayo.
urumva icyakabiri niyuta mutu kuwatumira ngo bajeyo ntacyo byishye ntacyo bitwaye ageze yakabona ariho hamunyuze none se Julien afite abayoboke Apostle Mignone afite abayoboke Gitwaza afite abayoboke Imasasa afite abayoboke nabandi nabandi kugera no kuri ba Fisto afite abayoboke hari nawo dufite badafite abayoboke hari nawo dufite badafite abayoboke hari nawo dufite badafite iyo basengera so kuba twabo baba kubafata inzira bakajya kwa Julien bakajya kwa Mignone bakajya kwa Gitwaza twe nta gihombo tubifitemo ahubwo ni byiza ni byiza n'ubwami bw'Imana bukomeje kwaguka rwose basenga kwa kabiri kuwa kane no ku cyumweru mugeyo akaba yararemerewe umutima akaba yaraboshwe n'ibyaha urumva akafata icyemezo atantu numvishe basenga munsi uyu nubi bakora isayi nireka ngereyo agafatwa agakirizwayo uribwira ko ngiye nta murimo nzaba nkoza mu bwami bw'Imana ntago nyamenya evaluation y'Imana ikora ubwo nibyo nzaba nara nzaba mvuze ngo nanjye nakoze ubutumwa kuko nagurugiye tagiye kure uwatanze ifaranga ryo kugura umuriro nuwatanze amafaranga yo kuya microphone kuyigurwe kwabagura amabuye wa muntu iyo yumvishije ubutumwa bwiza kuri cyagiceri watanze kugira amawa ya microphone agurwe ubufite uruhare kuri wa muntu nawe wakijejwe kuko hari microphone yavuze neza iyungure yumva ijambo yarakeneye wabigizemo uruhare so nange rero kuba navuga ngo jya mu rusengero wana magrese mikore giki niki ugashaka kugiye ugafatirwa yugakirizwayo nanje mu bwami bw'Imana mfite ngo ko navuze icyonzi navuze icyo okay si byo nshatse kuvuga kwa Julien Kabanda ni isaha igeze ni isaha yange hari isaha irageze yego kwa Mignone kwa Poso Mignone muri Beka Arena hagiye kuba women for like women together ya bagore hamwe hanyuma kwa Gitwaza hari Afrika haguru Afrika guri kigiye gutangira mu minsi mike hari aho kwezi kwa karindwi niko kwezi turi mari niko kwezi kwezi kwa munana hari okay wasanga rimwe turaza kubimenya neza aho wasanga rimwe aragera mu Rwanda turaza kubimenya neza kwa Masasu ari cyo ari umusozi basengeraho kwande hose kwa Bobo Chachi bari kuri kamera Chachi ngerekere ahubwo kwihumure so ntubura hamwe uhurire na hamwe nubure na hamwe aho se tuvuze nimushaka kumenya ibyaho duhamagara tuguhe tukuru tukuyobore twe turabyemerewe muri ADEPR mu gakinjiro hari icyumba cyo kuwa gatatu naransha waya buri munsi naransha waya buri munsi ahage nkuru nziza yagiye wa Imani tabari munzi yemuri yemukiye mu majye aya se yari yobona nuza narugaje oya ndugaje yaragari inkuru nziza uri kuvuga ni DMD inkuru nziza yagiraga rashe wa twagiraga rashe wa nziza hari mu nkuru nziza ariko bari gusengera sinzi bashobora kuba baragiye muri mu bumwe hoteli abari gusengera ashobora kuba arakudiringa andi hantu hano hafi wenda nko muri city town tuzaza dusengera mu rashe wa ariko kuri ADEPR barasha wa ariko rero naranshaho yarugagi yari meze neza hano ngo barabohotse hari umugabo numisha atanga ubu ariko ngiye kongera kandi kantu katayo kunezeze katayo nezeze n'abantu badukurikiye waruzi ko muri commentaire numvishe ari umuntu wavuze ngo ngo ni ngo siranshaho kubera ikindi gikundiro niki ngo n'uburyo kugira ngo haboneke ituro rituwutse ntago bitureba mu madini uretse se ntago ndagiza commentaire yanjye none undi muntu araza musubiza ngo bikurebaho igihe sukoza kusanga mwe muvuga mutyo ntara yo mutanga ese ako ako tugize amahirwe hose zikabarashaho ahubwo tugize amahirwe buri saba akaba ari gusenga banibasha ako yeme tujye tubwizanya kuri tuve mu bujije hari jya abantu twikoma abantu mu bujije mbone mbivuge gutyo ntago yagukoza mu mufuka ngara kwibye utuye kukuzihame ryo gutura nago bene abo baturashaho bivuga se baratu nimba utazi cyo gutura ukabutana yatanga wacecetse
abana bivuga ni banatura reka mbivugira hano ituro ni ngombwa na bibira vuga ngo nukaje mu nzu y'Imana n'amaboko masa ujye ujyana ituro icyacumi nimba ukibye ukiriye utagitanze uzakizana ushyizeho inyungu y'igihe kinywa cya gatanu ku mafaranga agomba gutanga biri mu barewe ni ihame rya bibiliya nimba utemera bibiliya yireke unacece kunatuza byaruta rero twebwe hano ntago tuza guca imanza niyo mpamvu ntago turi abacyamanza niyo mpamvu rwose ahubwo yemi twebwe umure tubereyo gushyigikira amatorero n'amadini nzabashyigikira bose kugeza yesu umva tubabwira umunsi baterana akora amajwi akabana nshaka ariko zitwahereye kuri iri badushakire inguni imwe itajya mu kindi kintu uzane uri ku kagare uzane uryamye uzane uwahwereye uzane umaze iminsi irindwi apfuye yes now nari mvuze iki umaze iminsi irindwi iminsi irindwi apfuye genda umukure now I mean what is impossible genda umukureyo umubwire ngo muri grace room ntabwo bahari na gato yes twamenye uri muri twebwe twamaze kumenya season Mbonye impamvu ADPR ikwiye gusengera abagore ibaze niba ari abagore bari muri ADPR bimwe inshingano z'ubupasiteri bavuga nka Julienne Kabanda ye data we utangiye gufashwa se nkurebera ari inyuma data we reka nze mwandikire ariko umva hano naho icyo yatangaje ubushobozi butasaba kubanza kwanza kwikunguta umwana yagira ngo fuka ukagira ute karambi ukabushyizeho ikiganza kandi bikagukorera mu gicuku kuri wenyine wagera ku kazi bikivumbura uri wenyine igihe uzajya guhamagarira pasta nkayitaba ushobora no kutayitaba yego reka mbabwize ukuri nimurekere aho guhamagara abantu ntacyo bafite nta mwanya bafite icyo ndimo ndagufasha fata isukari washyize mu cyayi ufata akayiko koroga kuko nta gikombe yesu yashyizemo isukari nyinshi n'inke hose isukari irangana biterwa na levo y'umukorogo biterwa n'uko wakoroze ubushobozi yaravuze yarashatse kuvuga hano ntabwo yaravuze ngo
Hamagara nturibumbone. Nturibumbone. Yaravuze ngo ushobora kumpamagara sumbone birashoboka. Kuko umuntu ntagahora yitaba atari. Oya biraba kenshi ahubwo. I know. Aravuga atari ko ntacyo yamaye itaguhaye. Bivuge ngo wabashije kwisobanukirwa. Icyo yavuze kwimenya. Kumenya uriwe muri Kristo. Kumenya agaciro ufite muri Kristo. Ibyo akora nawe wabikora. Sigera. Wa mwana warwaye uri guhururiza nawe wamurambike ikiganza cyangwa ijambo kuno rivuga ngo nkuko imbaraga zayo ziri zikorera muri twe. Urakoze cyane. Zikorera muri twe. Yes, yahamagaye abamuze murabohoka. Ariko njye atari ko nyuma yo kubohoka. Nyuma yo gukira. Nyuma yo kuzuka. Uzirikane ko no muri cyage uri wenyine wowe ubwe ku giti cyawe. Wabasha kunayo kubyikorera kubera iki agaciro mfite mu Imana nawe ni kufite mu Mana kuko Imana ni data wa twese. Haleluya. Ntirobanura. Haleluya. So rero ngayo nguko nayo makuru Pastor Julienne Kabandwe bemeye Grace Room Ministries yitangarije ubwe ku giti cyiwe arivuga arimo aratangaza imirimo n'ibitangaza iri kubera muri icyo cyumba muri Grace Room ni icyumba cy'ubuntu. Ahamagarira abantu kuza ko kandi koko ni muze hari imbaraga zima kandi mujyeyo waretse nkabivuga neza ngo bajyeyo mujye muri Women Foundation arya ministeri yitwa mujye niko yitwa none itorero rya yitwa mujye nobo mujye muri Zion Temple muri Authentic cyangwa Authentic God Ministries mujye muri Restoration Church kwa masasu muhembuke urumva mujye muri ADPR mujye muri Catholique mujye aho bohokeye hose mujyeyo ariko mwakire Kristo mwumve neza y'Imana mubohoke mukire muko muruhuke mukomeze mureke gukomeza kwikorera imitwaro hari abantu bakomeje kubuha yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye nibyo navugaga twamenye Kristo ko ari umutubwiye haleluya ntago uzaheraho ngo umumenye ako nujya muri Grace n'umukajya he hose ko nasanze hose baterana umunsi umwe abenshi ni kwa kabiri no kwa kanome byo uzajya aho ntakorohera no ku cyumweru Imana ibaho umugisha. Ari n'izindi cyaje tutaza amazina ziri baziraho muhegeni naho mugeyo niwe mwegeranye nta. Nta kibazo. Nta kibazo hose. Ari gupfa kumenya Kristo akagufa. Ukora n'umwe ubakorera n'umwe ni Kristo. Azaduha ubugingo buhoraho. Amen. Bobo, reka tuve muri studio. Twaza kugaruka nyuma. Imana ibaho umugisha. Urakoze cyane. Ntabwo namwe. Hanyuma twibutse abantu ariko ko saa sita haba ari isengesho. Ndetse na saa kumi n'imwe za mu gitondo. Imana iguhe umugisha rero. Nawe.